Uyu munsi ni tariki ya mbere Mata kwezi kwa kane umwaka wa 2025. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Yesaya 41:10. Ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Ntukihebe kuko ndi Imana yawe. Nzajya ngukomeza, ni koko nzajya ngutabara. Kandi nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. Iyo Uwiteka Imana avuze ngo ntutinye, nuko haba hari ibintu byinshi byagutera gutinya. Imana ikubwiye ngo izagukomeza, nuko haba hari ibintu byinshi byatuma udakomera ugatentebuka. Kwezi kwa kane, Imana ikomeze umuryango wawe, Imana ikomeze igihugu cyawe, Imana ikomeze itorero ryawe, Imana ikuzuza ibyishimo, Imana ikuzuza imbaraga, Imana ikuzuza umunezero, kandi kurinde guheranwa n'agahinda. Ukomerere mu ijambo ry'Imana kandi ukomere mu mbaraga z'ubwami bw'Imana. Kaze mu kwezi kwa kane kuzakubera ukwezi ko kuzamuka ugana mu bihambaye. Uzatumbagire mu kirere nk'ikizu, uzagendere hejuru y'ibi guhiga byose, ugendere hejuru y'ibicu n'imiraba by'ubuzima. Ibikuzitiye byose bizavanweho, imbogamizi zose zizasenyuke, amateka mashya azandikwe mu buzima bwawe. Uku kwezi kubitangiriro ryo gutumbagira kwawe. Uku kwezi kuzabe kwiza kuruta ukuvuyemo. Uzagere kure kandi yashimije mu izina rya Yesu. Uzabashishwe na Yesu Kristo muri byose. Amen.